Ijambo ry'umunsi. Isabato yijimye. Soma Yohana igice cya 19 umurongo wa 31 kugeza ku wa 42. Nkuko Kristo yararutse kandi atuje mu bwato hari umuyaga ukaze, yaranaruhukiye mu mva igihe umuyaga mwinshi ndetse n'umuhengeri wazaga mu bigishwa be. Umunsi umwe nyuma y'urupfu rwa Yesu, ubwoba, gushidikanya, intimba, kwiheba ndetse n'ibindi nakabuza rwose bigomba kuba byarazungurutse ubuziraherezo mu bitekerezo by'abigishwa ba Kristo bari baramukurikiranye ubuzima bwabo bwose nta kindi batekereza. Kwibuka ubuzima bwabo hamwe na we bigomba kuba rimwe mu bindi bihe batekerejeho cyane. Bashobora kuba baratekereje nk'uburyo yabashije guhagarika umuyaga, uburyo yabashije kugendera hejuru y'inyanja, kugaburira abantu barenga 5,000 akoresheje udutsima dukeya cyane, cyangwa se nanone kuzura Lazaro. Nta gushidikanya ko imitima yabo yarwaye kubera urujijo igihe batekerezaga kuri bino bintu byose. Uku kwizera gusa no kujegajega kw'abigishwa nabwo gukwiye kudutangaza, kuko natwe dutekereje rwose dushobora gusanga twabyibonyeho. Abafite ukwizera guke nk'uko Yesu yakunze kubita bananiwe kwizera, cyangwa se kwibuka ibintu umwami yivugiye, bananiwe kwibuka ko yatanga ubuzima bwe kandi akongera kubona. Iyo abantu bigishwa baza gufata ibyo imitima yabo, uyu munsi w'isabato wari kuba igihe cyo gutegereza umunezero. Rimwe na rimwe mu mibereho yacu natwe Imana ishobora gusa nk'aho idahari, ariko amaherezo kandi tuba tuzi ko itazigera iduterana burundu. Soma Heburayi igice cya 13 uhereye ku murongo wa 5. Kuri twe noneho bitandukanye n'abigishwa, nabwo tuzigera tubona gutsindwa k'umukiza cyangwa se kubabara kwe, ariko kandi inshuro nyinshi twibagirwa amasezerano y'Imana. Kenshi na kenshi twirebera rwose imbere ku bisubizo byacu bwite, mu gihe nyamara icyo tuba dukeneye ari imbaraga zitangaje z'umuzuku wa Kristo, hamwe n'umwanya wo kwicisha bugufi mu gihe tumutegereje. Nituramuka twemeye gutegereza mu mwijima w'ijoro, dushobora kuruhuka tuzi igitondo kizaza. Ubutumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko hamagariye gukora umurimo w'Imana, wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe zikagukomeza mu bibazo? Umva yifuza kwiga teolojia ukamenya ijambo ry'Imana intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma n'ibigisubizo cyawe, yego ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kumuvuga butumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies igwa amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za Gikristo zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo www.bibleinstitute.com, cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 632 635 34. Twishimiye kuzaganira nayo ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.